ubwo yaransanze hano nyine ndi mu rugo arambwira ngo uri hano mu rugo ngo mugenzi wawe mukorana ngo igiti cyamushikamiye atari kwiyagambura ubwo mita nsoka nirukanka njya kureba rero mpageze nsanga umuntu yumye kera mita nirukanka njya mu makawa gushaka abayobozi Amakuru y'urupfu rwa Nkurunziza waruzwe ku izina rya Kamari wakoraga akazi ko kuragira ingurube mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kabuye mu mudugudu wa Makawa rwamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri ubwo BTN TV yageraga aho bino byago byabereye bamwe mu baturage baganiriye natwe badutangarije ko yazize igiterane mu gutema ngahari hagiye kubakwa korotire y'urupangu kikaza kumushibukana kikamukura kuri isi ya Rurema abaturage karagahinda kuri bo ngo kubera yuko yarabaniye neza abaturage hano habaye ikibazo cy'umugabo baruri mu kazi arimbura igishyitsi abantu bashaka kuba bakorotire nyuma mbye cyarimbukaga kiramugwira kimugeza mu kingo ashiramo umwuka iyo kibazo kikageza no mu makawa twahageze cyamaze kumwegamira ariko kegamye ku ruhande yariho kubera n'umukingo wa ruhari abura uko akikuraho arahandi bakoranaga yakoraga wenyine twageze gutya hari umugabo warimburaga igishyitsi kiramubwira nyine yashiramo umwuka nyine yabagamo hano barindagamo ingurube n'abandi bagabo batatu bari hano ariko nta kibazo kiri uwo mugabo njyana umwana mwiza ni ukuri mu bantu bose bamuzi hano nta muntu bigeze banduranye icyo nari muzi nyine turabyakira bisanzwe nta kindi wakora nyine ikibazo yakoreraga ahantu habi kandi ari wenyine urabona ko ari ikibazo hari ahantu ntabwo wanataka ngo bumve ni ikibazo bigaragara buze umutabara nawe yari kubona umutabara hari ahantu ntihabe ni mu rutoki kandi ni mu mwobo biratanga nawe inama ku bantu bakora bonyine nyine ahantu habi ntabwo byemewe kuba wakora njye mbona wenda nk'umuntu yajya ikorana n'abantu adakoze wenyine nta kintu tumushinza pe Imana imuha iruhuko ridashira uyu munsi rugeze se mukiryera uyu munsi hoya na mukiryera nimugoroba bose batari yamuhaye amafaranga abwira abandi bana ati uyu munsi n'amafaranga mfite ndakora ngiye Kamari yari agifatanya ariko agifatanya akorana n'abandi n'abandi ubwo rero nubwo nibwo abo bana banakoranye banakoranaga bahise baza nibo batubwiye hano hirya ati umuntu yarangiye ubwo nyine niko wakunda uvuga kureka njye hahandi hari hari akazi urumva njye hahandi hari hari akazi njye hahandi hari hari akazi ntiwe mugenzi wanjye nimba yanakoze ntiwe ko nana mukuru ari icyo gihumbi ubwo mbega n'abo bana kugira ngo bahagere urumva ni amahirwe ni amahirwe rwose twagize cyane bwatubwiye nko kuntangirira kuva ku ntangiriro kugeza avuye mu mwuka ku ntangiriro kugeza avuye mu mwuka byumva ntabwo wabimenya kuko urumva iki kiraka yakijemo wenyine ku bw'amafaranga make yari asigaye ubwo rero ku bw'izi impanuka urumva kugira ngo binamenyekane byatewe n'abantu bakoranaga bahageze baje kureba yuko bamukuraho na make ngo bakimufashe uko bahita babibona rero abona yari yafatanye nanditse ubundi uyu murimo ni uwuri uwo mugabo wahari haruguru uwo bakoreraga kwa shebuja wo mu ngurube ubwo rero urumva ni wowe wamuhaye akazi kuko n'ubundi niwe asanzwe akorera mbese imwe nk'iyo ku ruhande rwanyu nta n'inkiresi bo mukuyemo kuba umuntu abasha gukora ari wenyine ibi ni ibintu natwe twese byaduha nk'isomo nk'abantu b'abakozi kuko kwiharira akazi ukumva yuko nimba ari makeya ugomba kwiharira mu kazi utazi n'ingaruka zakaba muri wenyine buriya natwe tuba tuhaboneye isomo ry'uko tudashobora kwihererana akazi aka ariko kose tukagasangira yaba makeya yasigayemo tukayasangira ako rwose ibintu biba bibaye nta muntu wakwifuza kuzongera kujya yakora wenyine yaba ahantu hose yaba mu mwobo yaba hehe nunga ikigendanye no kuba umuntu akukora wenyine ibyo urabivugaho iki ni nk'iresomo waba ukuyemo ku giti cyawe ku giti cyanjye ntabwo nakora njyenyine
ugomba gukorana n'abandi amafaranga niba ari make tukayasangira nk'uko uramu bavuze ndumva na kindi ni avantage ubona ko ukorana n'abandi gukorana n'abandi ubona ko ndi mu kazi ngize nk'ikibazo bantabara agahamagaza n'abantu yenda bakamfasha ndamutse mwene ikibazo singira icyomba nkakorana n'abandi mu kazi. Iyi mpanuka ibaye kuri Kamari iyo urabona yaba yabuze iki Kamari kuba iyi mpanuka yamubayeho yabuze kuba n'abandi bantu bakorana ngo bamutabare kuko yari yakoze wenyine yagira abandi bari no kumutabara jyena nta kindi nenza cyane nibyo isomo ukuyemo wowe isomo ngiye nkuyemo nuko natazajya nkora ngenyine nzajya mfatanya n'abandi akazi wowe bite bite Kumu kambar. Yeni kimdi kona? Kona bu defa ko. Namu tutkun uifa. Umu kavga var kumu na bandi. Baba ji namu. Yukuna. Gitti bacı gah. Ya kaji tema. No no ni çaça kanji zmuna. Ni çaça ni çamunga. İçi Ukuvuga ngo ikintu cyabayeho nk'iki giti. Ukuntu cyakakaga we nta muntu yarafite ubasha kumureberera ku ruhande. Aho kikugana. Kije aha ngaha funga. Nicyo kintu cyari teye. Nubwo wibaza kuba hari nk'abandi babiri. Bakabona aho bateye ipiki aho cyahengamiye. Bari kumubwira ati igirayo dore ngiki cyaja. Kuba rero nta n'undi muntu wari wari kumwe. Niyo mpamvu cyamubwiriye nawe atabimenye. Nakoze cyane. Niyo Claude numuhuza bikorwa w'ubyiruko rw'abakora bushake muri uyu murenge wa Jabana. Avuga ko nabo bakimara kumenya amakuru y'uwari umushumba w'ingurube za Valence batabaye bwangu bagahita banamenyesha inzego z'umutekano zikahagoboka. Tukimara kumva amakuru y'uko umudugudu wacu mu kagari kacu habaye ikibazo cy'umugabo witabye Imana azize impanuka y'igiti twahageze. Twasanze ari umupapa wari wubatse atuye mu karere ka Gicumbi ariko ibyangombwa bye akaba yarabifatiye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Rukozo. Twahageze nyine tureba uko byagenze tubaza amakuru neza twumva ko yari ari matema kiriya giti nyuma kikaza kumugwira. Nta kindi twakoze nyine twahise dutanga amakuru ku zindi nzego zidukuriye nuko bahita bahagera tubasha gutabara umuntu akaba agiye kujyanwa mu bitaro kugira ngo asuzumwe neza abone gushyingurwa. Amazina yitwa Nkunziza niryo zina riri ku byangombwa bye nta rya kabiri afite. Yesu busanzwe yari umuntu uri aho ngaho ari umukozi uragira ingurube ku mukire bita Valence. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzumwa ubundi wowe washyikirizwa umuryango we ashyingurwe. Ni nkuru ya Kamanzi Semigabo mu ijwi rya Nairo Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali.